Kera habayeho umugabo witwaga Ngunda. Uwo mugabo yari icyago, yari ishyano, ndetse yari igisahiranda. Uko yaryaga ni nako yahingaga. Yahingaga rubona yose, ndetse agakubitaho na musaso. Ibyo byose nibyo byari isambu ye. Ndetse kandi bavuga ko imisozi y'i Rwanda ari amabimba Ngunda yashingaga. Uwo mugabo yagiraga n'imirima ku Nyundo ya Bugoyi. Ngunda yihutira gushaka umugore, akaba umukobwa wa Gacumu, hanyuma yongeye gushaka undi, akaba umukobwa wa Mirenge wo ku Ntenyo. Yashatse abandi bagore bane, bose hamwe baba batandatu. Uko yaryaga, nta mugore umwe washoboraga kumuhaza. Umunsi umwe Ngunda aribwira ati: "Ariko uwakwigira inama yo kujya kwa data bukwe kubaha umubyizi." Ati: "Ngiye kwa data bukwe kumuha umubyizi." Ngunda aragenda no ku Ntenyo, abwira kwa sebukwe ati: "Nyamuneka nimunkwikirire amasuka 50 njye kubaha umubyizi." Kwa sebukwe bakaba abakire cyane, bakaba abakungu, amasuka barayakwikira, barayamuha, ajya guhinga. Amanuka imisozi, abirinduka indi, azamuka udusozi n'agasozi, Ngunda ngo agere mu murima vuba wa sebukwe. Akihagera, Ngunda atangirira mu rugondo, ahinga Ntenyo yose, abirinduka mu Kinyoro kwa Byakuza Cumu. Ngunda aho abera igitangaza kubera indeshyo ye, imbaraga ze, umubiri we, ndetse n'ubwoko bw'amasuka yakoreshaga. Ngunda agakubita isuka hasi kabiri, ubwa gatatu akazamura agafuni. Ngunda amara arya amasuka yose, ntiyasiga n'imwe, abona guhingura. Nuko wa murima Ngunda yahinze, kubera ukuntu wari uhinze neza n'ukuntu wanganaga, Mirenge yawoherezamo abatezi. Abatezi bakorera kubura hasi no kubura hejuru, barihata cyane, ariko ubuhinge burabananira kubera ubunini bwawo. Mirenge abibonye ati: "Uyu muntu waduhingiye atya, natwe tumuhembe." Babaga ingumba akabombo, bashesha amafu, bavomesha amazi yo kuvuga imitsima, benga n'amayoga menshi, ndetse n'abaturanyi bazana amazimano ngo baze kureba icyo gihangange uko cyareshyaga, uko kirya, uko gikora. Inyama zimaze gushya n'imitsima imaze kuvugwa, bazana ibidasesa, badendezaho inyama, bazana n'imbehe nyinshi zuzuye umufa w'inyama, bakwiza ibibindi by'inzoga mu nzu yose, amarobe y'imitsima bayuzuza ibyibo n'amakangara. Kubera ukuntu babonaga Ngunda angana n'ukuntu yakoze, bagatekereza ko atarya utuntu utwo ari two twose. Byose bamaze kubishyira mu buryo, bahamagara umukwe wabo Ngunda ngo naze afungure, maze baha amazi Ngunda arakaraba, bamusiga mu nzu ari wenyine, ararya. Kera kabaye hakaba muramu wa Ngunda, abariranya ko amaze kurya, amushyira amazi yo gukaraba. Ngunda akimukubita amaso aramubwira ati: "Ngenda uzi ko iyi nka nyitonoye, abahungu bayiriye bariye inka iryoshye." Nuko abaturanyi ba Mirenge ndetse no kwa Mirenge uko bakicaye hanze, bumvise iryo jambo barumirwa. Mirenge ahita abwira umugore we ati: "Dore umukwe wacu ntaho atereye kandi yadukoreye. None tabara nyamuneka, uzane kariya kasigaye mu mwongere n'izindi nzoga. Njye icyampa ngo yijute irya none, nakwishima kandi igisebo cyose cyaba kimvuyeho." Maze umugore wa Mirenge ibyo byose abyumva vuba, agira uko umugabo we Mirenge amubwiye. Nuko muramu we amushyira ukuguru kwari gusigaye, bamuzanira n'inzoga. Koko rero niho Ngunda yari akigera mu mahina yo kurya, agakaraga irobe ry'umutsima akariyongobeza, imikarago y'umutsima ikabisikana n'intongo z'inyama n'umufa, byose akabivundiranya akohereza mu nda. Ngunda aho abera akaga, akagira umuheha witwaga Ruvunabataka, yaba awushyize mu kibindi cy'inzoga akagisoma umusi umwe, akaba arakonoje. Kera kabaye, abaturanyi ba Mirenge ndetse na Mirenge n'umuryango we uko bagategereje hanze, hashize umwanya munini, nuko Ngunda amaze kurya arasohoka, asohoka yimyoza ngo ntacyo ariye. Nyamara ubu yari amaze ingumba akabombo wenyine, kandi bamuhaye n'ibibindi by'inzoga, ndetse nabyo biguze inka. Byose arabitsemba, agenda abibogekeye mu ibondo rimwe. Nuko kwa sebukwe ndetse n'abaturanyi baramuherekeza, arataha, basigara batangariye inda nini ya Ngunda. Nuko hashize igihe kinini, Ngunda abaho aba iciro ry'imigani ku misozi yose yo mu Rwanda. Rimwe amaze guhaga ariyumvira ati: "Harya ngo mu Rwanda nta muntu wahwanya nanjye mu kurya? Emwe ni koko, dore nawe ibiryo byose mumaze mu mwanya muto, nyamara byatetswe mu minsi 6. Ariko njye abantu no kundenganya barandenganya. Nawe reba, ndya rimwe gusa mu cyumweru, ariko bo bakarya kenshi kandi buri munsi. Kandi nta muntu n'umwe twahiga mu guhinga cyangwa kubasha indi mirimo uretse njyewe njyenyine muri uru Rwanda. Yego ndarya, ariko uko ndya ni nako nkora. Ubwo sindi igisambo uko bamvuga, ahubwo ndi umugabo w'igihangange. Kandi ga yewe, umenya Ruganzu yahingishije. Ese kuki atantumiye? Ese icyatumye antumira ni iki? Henga muhime njye kumuvumba, kandi ndamugenda runono ku buryo atamenya amakuru yanjye y'aho ngeze." Nuko Ngunda arakugendera, agera kwa Ruganzu. Ngunda aratangira ati: "Gahorana amashyo n'ingoma nyagasani, umva ikinzanye. Nari nje nzanywe no kubaramutsa kandi mbafunguza." Numvise yuko ngo mwahingishije, nyoberwa icyababujije kundarika, kandi nzi ko nta muntu uhwanye nanjye mu guhinga. Ibyo nyagasani ntacyo bitwaye, mupfe kumvumbya gusa." Nuko Ruganzu nawe aramubwira ati: "Ngunda rero koko nanjye sinzi uko byandenzeho. Ndakuzi kuri ubu uba wahamaze, wafatiriye n'ahandi, ariko sinari kubona inzoga ziguhagije n'inda yawe niyiziye, ndetse n'ububanza ntari bubone izo kukuvumbya ngo mbone n'izo mpa abahinzi banjye, kuko ntabwo zihagije." Ngunda yumvisha ibyo Ruganzu atangiye kuvuga, nawe ati: "Nanjye sindaguhemukira, reka kumvumbya, pfa kunsogongeza gusa nigendere. Nzaba nza kuvumba ikindi gihe, cyangwa se wowe ubwawe uzanyitumirira nubona bikwiye." Ruganzu aramubwira ati: "Ngunda se, ningusogongeza, ko nzi isogongera ryawe, ntuzinogozamo abahinzi banjye bakaheba? Ngaho nibajye kukwereka, ariko uramenye." Ngo yumvishe iryo jambo Ruganzu amubwiye, akubita agatwenge ati: "Ndasogongera gusa mba nkuroga, ndetse mfite urugendo, iyo mungira vuba nkareba uko natwaza iri zuba." Ruganzu nawe aramubwira ati: "Munyanzoga se ntumuzi Ngunda? Genda bagusogongeze, ngiye kureba abahinzi mu murima, ubwo ndaza kuza kumva ibyawe." Ngunda arinjira mu nzu aho Umunyanzoga ari mu bigega by'inzoga ati: "Yewe sha, shobuja arambwiye ngo nsogongeza ku nzoga." Umunyanzoga akimubona ndetse anakimwumva aramubwira ati: "Ngunda, nabumvaga, ariko se ntuntamaze, dore usheshe akanguhe, dore inzoga ngizi iriya, singombye kuguherekeza ngo ndebe uko uzinywa, ndi muri rwinshi, enda umuheha." Ngunda aramubwira ati: "Oya, ako gaheha rwose kihorere, nifitiye uwanjye ruvuna abataka, nawukuye mu ishyamba nkawugendana mu ruhago rwanjye, kuko ntamenya gusomesha iyindi miheha." Umunyanzoga mwumva vuba aramubwira ati: "Nuko rero genda, uri umuntu mukuru, wibwirize." Hashize umwanya mutoya cyane, Umunyanzoga aramubaza ati: "Ngunda, ko wijuse cyane, ubigenje ute?" Ngunda nawe no kwiyoberanya cyane, yijijisha nk'aho nta cyabaye, aramubwira ati: "Navuye imuhira abagore banjye bamaze kungaburira, kandi no gusogongera ko ndasogongeye. Ahubwo genda urebe uko bimeze urambwira, ngiye kuba mpagaze hano hanze, ariko ntutinde." Umunyanzoga yumvisha ibyo Ngunda amubwiye, kandi azi n'ukuntu yinjiyemo ameze, aramubwira ati: "Yewe, ndumva ibikoba binkuka, ngiye kureba uko bimeze, ndaje nkubwire." Naho Ngunda nawe ahagaze ari wenyine hanze aravuga ati: "Abanyanzoga baba bapfa, ubundi yari asanzwe ayobeye imisogongere yanjye, yabaga yazaga ahubwo tukajyana, akagenda ambwira uko ngenda nsogongera. Sibye guhembuka, ariko rero byibura nishe akanyota, ubu ngiye gufata urugendo nta kibazo." Ngunda yungamo ati: "Ubwo Ruganzu yarebye yemera ko njya gusogongera, azi ko nta nzoga nyinshi afite. Umva ko ndi umunyandanini, umunyandanini ntiyanga kugawa, kandi simpemutse, sinakoze ukundi atambwiye. Yambwiye ngo nsogongere, nanjye nasogongeye, sinyoye. Dore akada kanjye uko kangana. Ubundi bwo buriya buyoga bubiri nibwo yari ateze abahinzi. Henga ndetse nigendere, sinabasha kumva imivumo y'abanyanzoga. Twahubirana uriya munyanzoga yanyica, kandi ga koko ndahemutse. Nguriya arahindukiye, mbega umujinya mfitiye! Emwe ndahemutse, emwe si uruda rwanjye rwananiye." Munyanzoga wenyine ari muri bya bibindi by'inzoga, amurebera mu idirishya ati: "Icyago yagiye, aramaze, nanjye sinabashaga kurebana nawe mu maso. Bahungu se mbigenje gute? Ruganzu ndamubwira ngo iki? Abahinzi nibahingura ndabakizwa nande? Ese ubu noneho ndamenye nihisha he? Arari inkoreye Ngunda pe, ndahebye kandi ndetse burundu, ntawizigira rubanda. Ruganzu ntagira umwaga habe na busa, ariko rero ntari bubure kuza kumbwira nabi, birakwiye, kandi nimbona ko arakaye ndapfa kumusaba imbabazi, ahubwo inzoga nzazisubizeho jyewe ubwanjye. Mana y'i Rwanda, urampe kukiri irya none, kuko Ngunda ibyo ankoreye sinabona aho mbikwiza imbere ya Ruganzu." Nuko Ruganzu akubitana na Ngunda mu nzira, aramubaza ati: "Mbe Ngunda, iyo nda yawe ko yafoye cyane, aho ni amahoro?" Ngunda amusubiza yisetsa asetsa, aramubwira ati: "Nyagasani, ndasogongeye gusa. None se nari kugira ukundi mutantegetse nyagasani? Ndetse ndabasezeraho kuko mfite ubwira, nasize umugore wanjye aniha, ndagira ngo njye kureba ko yaba yaramutse, dore hashize igihe kinini ntumva amakuru ye." Nuko Ruganzu aramubwira ati: "Nuko ngaho genda amahoro, ariko uramenye." Ngo ndageze hirya aho gatoya abwira Ruganzu ati: "Nyagasani, abimuhira nibamvuga nabi murangirira imbabazi, muzirikane ko inda yanjye yananiye, nasogongeye gusa, ariko hari nakengesheje. Nibibababaza ahubwo nzariha izindi nk'izo nanyweye, kandi nyagasani mungirire imbabazi." Nuko Ruganzu acyumva ayo magambo ya Ngunda, yumva icyabaye, aramubwira ati: "Genda rwiza, icyo ushaka kuvuga ndacyumva. Abahinzi banjye urabakoze pe, ninsanga wazimaze umenye ko uzariha nkazo kabiri, kandi ntuzasubire kungarukira mu rugo ukundi, kereka ku munsi nagutumiye kumpa umubyizi ukaba igihano cyawe, kuko uzaba ukwiye kuriha ibyo wankoreye, si njye wahera." Ngunda arakugendera, yongera aterera imisozi, agenda ibibaya. Ageze imuhira, asanga umugore w'umukobwa wa Gacumu yabyaye. Nuko ako kanya Ngunda arakugendera, atera kwa Gacumu kumwaka ibihembo. Aragenda abwira Gacumu ati: "Umukobwa wawe yarabyaye, ntimumuhembe." Maze yungamo ati: "Ndabona yagirwa na biriya bigega byombi, kuko nibyo byamuhaza." Ibigega Ngunda yavugaga bikaba binini cyane. Nuko barabimuha, bagira ngo ntari bubashe kubitwara. Bakimara kubimuha, Ngunda afata kimwe aracyikorera, ikindi aragihagatira. Icyo hagati yabaye agisohoka mu irembo, atangira kugihekenya, agifatana umukunguri, agihekenya ngoma yose, akizana mu gitare, agifatana murambi, agihekenya, agihekenya impinga ya Nyarubaka, agisingirana ikangoma yo kwa Mama Rugamba, azanye amagana yose agihekenya, agikubitana mu gakoni kwa Nshozamihigo, agihekenya, aterera impinga ya Muyange. Ageze ku Kinyogoto, dukenyera tujugunya hakurya y'inzira. Nuko Ngunda akubitiriza urugendo. Ageze ku musozi nk'uwa gatatu, Ngunda yadukira ikigega yari yikoreye, arakimunga. Icyo ngicyo akirya umwanya muto cyane, kuko imisaya ye yose yari imaze kumenyera. Maze agikura ku mutwe, agitwara mu ntoki, agitangirira mu bihana kwa Mugunguje Buhimba, yisiga mu kuboko kw'ibumoso, akirengana Sazange, akinyurana mu ngoro agihekenya, asingira Kinkanga. Igihe ageze mu Gikingirambwa kwa Nyiracunda, ajugunya ubujunde bw'udukenyeri hakurya y'inzira. Nuko arakomeza kubitiriza urugendo, ariko inyota ye yanga gushira. Yahagira imihanda yose n'imisozi yose, abantu bose aciyeho, umukuru n'umutoya wese, agatangarira imyifato ye. Ariko muri urwo rugendo rwose inyota ntiyareka Ngunda agera mu rugo iwe. Umusozi arawumanuka, arawucuba, asanga umushumba adahirira inka ze, amusaba amazi yo kunywa. Umushumba arayamuha mu gicuba cyuzuye gisendereye. Ngunda yabunda intama imwe, nayo amubera iyanga, ntiyashira inyota. Nuko wa mushumba aramubwira ati: "Umva rero wa mugabo we, twumvikane. Sinkangwa n'uko ureshya n'uko ungana. Nazanywe hano no gushokera inka zanjye, sinazanywe no kuhira inka." Nuko uwo mushumba asiga Ngunda aho ngaho, ajya gushokera inka ze hakurya. Nuko Ngunda yicara ku kibumbiro, arakinywa, arakirigata, aragikamya. Ajya ku kindi kibumbiro, nacyo aragikonoza, arigata ibyondo byo mu isoko. Ngunda amaze kunywa amazi yose yo mu bibumbiro no mu iriba, ajya mu ibuga, araryama, agarika umwogo w'inda. Umushumba nawe ko yakamanutse, amanukana inka ze, aroye mu kibumbiro asanga ahumye kera. Nuko inka ze zose ko zakabaye zirarumanga. Umushumba araranganyije amaso, abona Ngunda hirya aho aryamye n'uruda, aravuga ati: "Dore ruriya rudigi, henga nze turugabane sha." Arakunyarukira, amukoza agacumu ku ibondo. Bya bizi yanyoye na bya bishaka yatemaguye birahomboka, byose biva mu rudigi rwa Ngunda, bitembagara imisozi yose, biyicamo kabiri, bimanuka ibibaya, byuzura ibishanga. Icyo gihangange gipfakishwe n'inda nini, si njye wahera.